Muraho se? Muraho neza. Ayiwa, amakuru ma? Amakuru ni meza. Ko Sandra, ubu wambaye umuntu natereteye umutipe mwiza umeze kuriya, wari kuzambaye utuntu tugera hano ngaha kugira ngo nyine nakubona yumve nyine nawe hari ukuntu bimeze. Queen, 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 ngende 6 miliyoni tayari umaze kuguramo akandi gafone. We data we, noneho RIB irantwaye we. Shyira 500 kuri konti yanjye. Y'ibiceri? Ibihumbi. Y'uko wakoze iki? Umutima uri kundya pe. Nzajya mpora njya kureba uriya mugore. Kuva muri 500. 1,500,000 bya bintu. Mutwibwira. Nitwa Queen, nari nje gusaba akazi. Queen, bakubwiye dukeneye abakozi. Hashize nk'icyumweru. Ah, ufite diporome ya segonderi? Diporome se? Yego. Bose diporome ntayo mfite. Diporome ntabwo nyifite. Ntabwo wasomye itangazo neza se? Tangazo si ubwo hari diporome utabona ubwiza bwanjye cyangwa ntabwo wabonye? Ariko diporome. Reba outfit, uraza gusangamo igisobanuro cya diporome. Ah, mu itangazo wasomye Sara, nabonye ko dukeneye ubwiza. Ntaho nabibonye. Basi wasoje icyiciro rusange atatu yisumbuye? Bose ntabwo nyifite, ariko nyine twaganira. Twaganira, utangiye kunkora hose. Queen, dukeneye umuntu byibuze wasoje atatu yisumbuye kandi akaba ari hagati y'imyaka 20 na 25. Ariko bose nyine akazi kandi nagakora neza Uragakora cyane. gute se? Oya, kuba narize ntibivuga ko ntasobanukiwe. Rega nagiye ahantu henshi, nahuye, nakoze training zitandukanye. Akazi nagakora kandi nagakora neza. Usigaranye amahirwe ya nyuma. Genda uzane icyemezo cy'umukoresha wa nyuma aho waba warakoze, tuguhe akazi. Urana bose, reka kugorana, reka twaganira. Sandra, ubu wambaye umuntu natereteye umutipe mwiza umeze kuriya, wari kuzambaye utuntu tugera hano ngaha kugira ngo nyine nakubona yumve nyine nawe hari ukuntu bimeze. Sha oya, urumva umutima uri kundya pe. Ni ukuri guca umugabo wanjye inyuma ndumva bitandimo. Ubu umugabo wanjye ahari yagiye kumvunikira akora, nanjye kuko njye guhura Ariko jya n'abagabo. ugabanya imiteto. Ubwo si iyo miteto uba uri kuzana n'iyi? Sha, nta miteto mfite, njye ndumva biri kugenda binamvamo, nifitiye n'ubwoba. Ahe, ubundi nta n'umuntu wo gukina na deal nawe si ubwo. Ubundi uba uri kwigira uti Si we, harya ngo arampangare? 1 miliyoni yose we. Aha nawe urimo gukabya. Ubwo ze 1 miliyoni ubwo umuntu yayifata akayibara agahita ayiguhereza ako kanya mugihura? None se? Sha, urimo urambeshya. Ahubwo dore atangiye no guhamagara we. Ubundi uri kwigira uti. Ariko muriga ubwo ngubwo ntucuruza abakobwa? Reka, Siko nteye reka. ubwoba nanjye wo mu mama, kandi siko mfite umugabo koko urashaka Ariko kujya si byo kuncuruza? by'umugabo uri kunzanaho ni ibiki? Yesu we, oya sha, umutima wandiye, ndumva bitakunda pe. 1 miliyoni. Imwe yose, none uri kwigira make. Ubwo si ubwo wowe warababuze gusa gutyo, ari uko wowe wabuze ubwo iyo miliyoni wagiye ahubwo njye nkitahira nkajya gukomeza nkategurira umugabo wanjye ibyo nari ndi kumutegurira koko. Nose watumye ntakariza iki gihe cyose cyo kugushakira umuntu? Oya sha, umutima uri kundya, njye ntabwo nabishobora sha muri gate, oya. Ariko cya umenya unacuruza n'abakobwa muri ubwo si ucuruza abakobwa? Eh? Ariko man, nta kumenyana n'amadage nk'amwe. Oya, ntabwo ari ubudage man, uzi ko mfite umugabo, mfite umugabo. Kandi hari n'ibindi bintu byinshi nakwereka. Sinanubwo ugira umutima ukunda, nta rukundo ugira. Umutima ndawufite. None se? Kuko ufite umufasha nkunda kandi umpereza buri kimwe cyose, nawe umpereza buri kimwe. Ukundi kuntu wumva twabigenza? Ah bosi, namwe murarushya, siko ntabwo bamboye. Niko kureba. Ni ukuri yangana mu kazi kandi nagakora neza. Erega uwo mufasha wawe nta kazi iyo ashobora gukora nkuko njye nta kazi. Nuzana ibyo birakunda. Kereka niba wumva hari ikindi gisubizo ufite. Bivuze ngo nta kazi uri bumve. Hmm? Bivuze ngo nta kazi uri bumve. Hmm? Nta kazi uri bumve. Akazi? Aya, dutozwa kuba inyangamugayo ku kazi. Ibyo sindi nzabibwira nawe, nzabibwira n'ibanga. Please, byumva nk'akazi, erega nagukunze. Ariko amasaha ari kurangira. Sinakubona ko nkunditse? Wabundishije iki rero? Nyine nakubona ko nkunditse. Ubwo ndi kubibona. Gerageza ubyumve, ndashaka akazi please, kandi nagufasha, nakora secretary mwiza. Koko se? Naba biro ya kabiri nyine nanjye natinya. Okay. Ariko uri na mwiza, uri kugaragara. Ngahaguruka turebe. Bivuze ngo akazi urakampaye? Yego, akazi urakampaye? Wayigire hirya akazi. Akazi umpaye? Nagiye ndeba ko uri mwiza, ariko nsanze utaruta umugore wanjye. Bivuze ngo isohokere. Ngiye nsohoke? Yego, sohoka. Ndahita mvuga ko wamfashe ku ngufu. Wandebye, wankozeho, wahereye ikaro, nyikoreshwaho, nyikoreshwaho. Ese muko nicyo Ndavuga ko kiba wamfashe ku ngufu none. Njyewe se nabikora? Bivuze ngo nta kazi umpa? Ni akazi Nta gahari kazi tuje umpa. gusaba. Ndahamagara ariko mbabwiye ko wamfashe ku ngufu. Bahamagare. Igihe wahereye, wankozeho, wantubanza, wakoze ibicyagize ute? Yihamagare mu gihe utuje ibisabwa n'akazi. Ndahamagara ariko njye nyibwiye ko wamfashe ku ngufu. Mpamagare? Hamagara. Mpamagare? Kandi uhamagara nsohokeye mu biro. Sinsohotse none, nta naho ngiye. Sohoka. Ntaho ngiye. Wasohotse nka Ntaho ngiye, ngiye wamfashe ku ngufu, sinsohoka. Urifuza iki se basi? Ndifuza iki? Mbwira icyo wifuza, ariko were kuntesha umutwe mu kazi kanjye. Shyira 500 kuri account yanjye. Hariho nyine wantakarije igihe, nta kibazo. Akantu kageze ngo nakambara akantu kageze he? Kagize nka hano ngaho. Aha. None se? Yesu we, ntabwo nabasha kugenda. Oya sha, muri gati, oya, igendere. Njyewe ibyo bintu ntabwo nabishobora, ntabwo najya guca umugabo wanjye inyuma pe. Oya, oya. Ubwo nyine reka twigendere, ubwo urabyanze. Ubwo ubuse ndamusobanurira ngo icyo Oya, ujyeyo nyine, ujya mu cyimbo cyanjye. None wabonye ari njyewe wari ugiye kujyana njye, ubundi wowe kuki utajyayo? Ntarebe nyine kandi. Igendere. Shyira 500 kuri konti yanjye. Y'ibiceri? Ibihumbi. Yuko wakoze iki? 500,000. Mba ndi mu kazi umwe natari hano nakunda. Nese hano? 500,000, kandi simvuge nawe ibintu byinshi. Wambwira konti yawe, ariko nsohokere mu biro, gira vuba. Akira ngiyo hano, yireba, ushyireho vuba vuba. Ngakira, yagezeho, nsohokera mu biro vuba. Ha, urakoze basi, tuzasubire, sawa. Koma mana, nacumuye iki ku buryo mbonye ikigeragezo nk'iki, ubusa amafaranga umuntu abwira umugore uko yagiye? Dereva, bimeze bite ko ugenda wikorera amaboko nk'indoshyi? Wahora n'icyo wa mugabo we. Ni ibiki se kandi? Ishyano ryacitse umurizo uyu munsi. Gute se? Ubu ndi kwibaza n'uburyo ndi bugere imbere y'umugore, byancanze. Byagenze bite se kandi, byagenze gute? Wa mugabo we se, ndabikubarira gute? Ubu nanjye uko nazi ukuntu byawe, nashidutse ajya ubwe, bari bandoze, bari bansize n'imiti. Ni ibiki se byabaye, kagira inkuru? Ndi kumwibuka ikanzu yari yambaye. Ye, indese? Ebyo, ndibuka amatako ye. Oya da. Ndibuka ukuntu ashyizemo. Ese ni ibiki uri kumbwira ubundi? Ugiye hehe? Ndi ugiye hano ruguru nyine, nta hantu gato nganye. Nari ndi mu Ahubwo- kazi. Urabizi ko turi mu cyumweru cyo kwakira abakozi. Ibyo ndabizi. Umukobwa yaje akizana, yahise mbona izuba rindasiye mu maso, kureba biranga, numva ubwenge buratakaye. Ntawe se, ntawe ugeze? Wahora n'iki? Yaje nari ndi mu kazi, nigira sérieux, kuvuga biranga, atangira kunkuraho, ndamwiyamara byanga. Biraje nsanga nta mashuri afite, nsanga siyize, ngo amashuri afite n'ubwiza gusa. Ese umugabo? Sinimye akazi. Ese avuga ngo agiye kuvuza indura neza RIB ngo namufashe ku ngufu. Oya, ntabwo, oya se, hanyuma? Ariko si icyo kimbabaje, ikimbabaje ni amafaranga 500,000 namuhaye. Angahe? 500? 500,000 nibyo Ubuhe buryo? namuhaye, kandi iyo bari bamaze kumimana ngiye kwita ku muryango. Uyu umenye ko narishyura n'ikode ry'inzu ndimo. Mwese ubwumva ndataha njya hehe ko? Mbese ubwo busobanuro bwawe ukaza kubisobanura gute? Wa mugabo, ndumva nakwiyahura. Oya, ntabwo igisubizo cyo ari icyo kwiyahura. Ngo nta rukundo ngira, ngo iki, ndeba guce, ariko nanjye nageze aho ngiramo agatima k'urukundo, ariko ni uko mfitanye isezerano n'umugore wanjye, nashobora kumuca inyuma. Nukuri kuko biba bibabaje, nawe koko mba nizeye na nizeye. Uranyizera se ngenzi ukuntu byagenze? Ese wowe? Uzi ko aribwo none ndebye ngiye kugura umugati w'abana ngasaba amafaranga yagiye, nkahita nibuka ibyo byose. Wajya we yari yandoze, sinzi ukuntu bimeze rwose. Nturi kubimbwira cyangwa? Yego, nuko byagenze. Mwana we. Ahubwo se nawe mfite ngo uyanguze byibuze mbashe kwita ku muryango Shaka wanjye, ko ubundi najya bizaze nyuma, kuko numva nta buryo bwo kubibwiramo umugore mfite. Nyafite pe, urabizi neza ko uri inshuti yanjye magara pe, nta kintu nakwima, n'ubu nta mafaranga mfite pe. Ndamu, dore ba bagabo b'inshuti zacu uri kubareba? Eh. Ntugire ikintu babwira, umbabarire, umbabarire. Ndi kubabona. Ibi bino bibanga n'umugore wanjye sindi bimubwire, bibanga ryanjye nawe. Uwo mwana si wumva ngiye wumva ndi umugore wo kujajwa koko? Ntabwo ngiye najya kujajwa, ntabwo ndi umugore wo kujajwa. Humura, nta kibazo, ndakugirira ibanga, sibyo? Humura, wigira iki, wigira n'ubwoba wowe, nta kibazo. Wowe fata nyine, wowe byikuremo, byikuremo. Reka tubategereze bamanze Byikuremo. bace. Okay. Reka tubategereze Byikuremo. bamanze bace. Bategereze, ntacyo. Ntaribi. Basore banjye. Salama. Ah. Salama. Sawa sawa. Salama. Mumeze mute se? Gake gake turaho. Niko ye. Ko utishimye, byagenze bite? Oya Kereva, navugije ukuri, areka kubeshya umuntu koko. Ntabwo umeze neza. Uyobewe ko umukobwa kuri 500,000? Yamaye koko. Aho natubwire se. Ibintu umaze kumbwira mu kanya. Reka nkweke rero. Reka njye kwibaza uriya muntu wo kurumva ibyo kuri. Ariko se sha ngo yatanze 500,000. Umva. Wabe no gukora kuri kutsutsu. Umukobwa amuha 500,000, ntiyamukora na gahunda bavuganye basezeranye. Reka reka. Biba byamunaniye, biba byagenze. Reka nkwereke. Byanga gukunda, ikintu cya mbere ni amakuru. Ndamukuramo amakuru. Singa ahandi. Ngiye gaca kandi ndamukuramo n'igarama. Ndarinze ndabikubwira, ariko reka njye kumureba. Ese ngo byagenze bite? Queen, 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 ngende 6 miliyoni tayari umaze kuguramo akandi gafone. 6 miliyoni nta kintu nashoye, nta mu maguru wawe ni ngende cyakoze. Ubundi njyewe narabukereye 6 miliyoni amafaranga amagarano. Oh my God. Mbega business, mbega business! Rero abantu baraza ngo urukundo, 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 ibyo nibabiharire ba Sandara basheze ngo barakunda umugabo. Umugabo w'iki? Ubu se izi miliyoni azazibona? 6 miliyoni guhindura telefone kabiri mu mwaka, sinjya abana. Uriya mugabo ni igicucu. Mwana yanjye, iyi ni business. Ahubwo abandi bakobwa, abagore, abantu bari tayari gukorana nanjye, abo ngabo bandangiye.